Yesa shimwe amahirwe twongeye kugira yo kugaruka no muri uyu mugoroba reka natuyashimira Imana cyane kuko nabwo ari ubuhanga bwacu nabwo ari ubwenge bwacu niyo ibikoze kandi iracyakora n'ibindi ihabwa icyubahiro cyuti muvandimwe nagira ngo nongere nkubwire neza yuko uyu munsi dutangiye gikorwa kivuna kikaba kigiye kumara ibyumweru bibiri mukaba muzagifashwamo na Ndikumwenayo Fabrice ndetse na Nsabimana Joseph kandi aya materaniro azajya atangira ku isaha y'isamoya z'umugoroba ubundi umuntu ibyigisho bigerageje gucika ashobora kujya kuri channel yacu ya YouTube akandikamo Ndikumwenayo Fabrice maze ibyigisho akabikurikirana byose uko byakabaye ikindi muvandimwe nagira ngo nongere mwibutse neza yuko muri binebe bikomeye kandi bidasanzwe turi kurushaho kurebera hamwe ibyatugirira akamaro mu rugendo rwacu rwa Gikristo niyo mpamvu ngira ngo mbabwire neza yuko ikiganiro cy'uyu munsi tugiye kucyerekeza mu gitabo cya mbere cya Samweli abafite Bibiliya Nihagire umuntu haza gutera ubute kuhajya mu gitabo cya mbere cya Samweli turaza kuvuga igice cya mbere igice cya kabiri ndetse n'igice cya gatatu ariko ikigisho kikavuga ngo Imana irahamagara wowe nanjye muvandimwe Imana iraduhamagara Mwuka w'Imana kandi adufashe kugira ngo twumve umuhamagaro w'Imana. Igice cya mbere cya Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli ni igitabo kibumbiyemo amakuru y'ivuka ry'uyu mwana witwa Samweli. Nabwo uyu mwana yavutse mu buryo bworoshye kandi burya nawe nago byari byoroshye kugira ngo ubukiriho uyu munsi wa none. Cyuti mwene data kurikira wumve neza. Samweli nago yavutse igihe ababyeyi be bari bikeneraga igihe babishakaga oya nago icyo gihe ariko Samweli yavutse nyamara cyuti mwene data amarira y'uyu mugore witwa Hana yagize n'agahinda birumvikana by'uyu mubyeyi bya mama we hari igisubizo Imana yatanze kandi igitanga kugiye cyayo kandi icyo gisubizo kiza cyujuje ubuziranenge kuri uwo muryango mwene data Imana irasubiza igihe cyose umuntu ayitakiye cyangwa se igihe cyose umuntu ashatse yuko ijuru rimuha igisubizo kiza bishoboka yuko iyo umuntu avutse abandi bantu batabona igitangaza ariko noneho kubera iki ibya Samweli uyu munsi wa none tugiye kubyiga nkaho bidasanzwe mama we na kintu abandi babyeyi batakoze ngo bamuci intege ariko ntiyacitse intege yakomeje gushyira ibyiringiro ku Mana mwe muvandimwe byaramuvunnye cyane atavunwe n'amezi 9 atwita uwo mwana witwa Samweli ahubwo yarababajwe n'uko abaye umwe mu bagore bari muri icyo gihugu udafite umwana cyuti muvandimwe wumve Bibiliya yangira avuga ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo buhoraho kubera yuko Imana yakunze abari mu isi cyane maze bituma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho kurikira rero wumve ikigisho gikomeye cyane Hana abonye umwana mu gihe byamuvunnye cyane ariko nago yigeze avunika igiye imvune Imana yagize kugira ngo ibone umunyabyaha cyangwa se kugira ngo umunyabyaha abone ubugingo buhoraho umwana rero aravuka maze umwana Imana mu nzira zayo irabikora yewe Hana agera noneho ubwayi bw'umuhigo ati umaye umwana ukama umwana w'umuhungu nyirahangara reka mbivuge ku mugaragaro nzakwegurira mana uyu mwana uzama igihe gikwiriye gisohoye maze Imana itanga igisubizo kuri uwo muryango Samweli aravuka mu marira menshi
aruta yabandi babyeyi bagira maze kubera ko Hana yararijijwe n'ukari na mwana afite uyu mubyeyi nago ari wenyine warize gusa kubera ko na Abrahamu igice cyawo cya 12 kwitangiriro ukagenda ukageza ku gice cya 15 na 16 nawe nakina atakoze agira gahinda uyu Abrahamu nago karagahinda kuko ari na mugore afite ahubwo karagahinda gashingiye kuko ari na mwana yari afite Imana yaza yamuganiriza ati Abrahamu ngiye kuguha isezerano urubyaro rwawe ruzangana n'inyenyeri zo mu ijuru Abrahamu akabwira Imana ati ariko Imana urambwira ayo magambo ukambwira icyo gihugu dore na rubyaro wamaye uzazunga urugo rwanjye ni Eliezeri kandi Eliezeri yari umunyadamasiko yari umugaragu mukuru wayoboraga abandi bagaragu kwa Abrahamu none ibyo mbwira ibi bintu bizasohora bite na rubyaro mfite Imana maze yegera Sara imuhaye makuru maze Sara araseka ati nabazumva iryo jambo bazasekana nanjye muvandimwe ibi bintu ni ibintu bitangaje cyane nyamara njya nshimira Imana cyane ko iby'abantu iyo binaniwe niho Imana igaragariza icyubahiro cyayo igiye ibyawe bizagaragara ko birangiye wacitse intege Imana ibikuri iruhande kandi ibikiri Imana kuri wowe nago wakibaza ukuntu Samuel yabonetse kandi igihe gikwiriye cyarasohoye maze araboneka maze uwo mwana arakura muri icyo gihe gikwiriye nk'uko abandi bana bose bakura nabwo amarira ya mama we yari ayazi kubera ko yari atarabaho agahinda n'inzira byanyuzemo byarishwe amaso ya Samuel ariko avukira mu muryango usenga kandi wubaha Imana nubwo wari umuryango wabanje kugira gahinda noneho reka ngubwire muvandimwe mu gice cya gatatu uwo mwana Samuel maze mama we umuryango we muri rusange bamutura uwiteka nkuko bari barabigiye uwiteka barangiye kumutura uwiteka na handi Samuel yagombaga kujya kuba uretse kubuturo bwera uwo mwana Samuel yakoreraga uwiteka wumve neza muvandimwe igice cya gatatu yakoreraga uwiteka imbere ya Eli muvandimwe ntabwo yari umuntu usanzwe ahubwo yari umuyobozi w'iby'umwuka mu buturo bwera kurikira wumve neza Eli yari afite ibyago bihabanye n'ibya Hana we rero yari asanganye abana yari yarabyaye ariko abana yari yarabyaye bari bateye agahinda muvandimwe yari yarapfanye agahinda katarago kuba adafite abana ahubwo agahinda kuko afite abana noneho byari bitandukanye n'ibyaha nawe kubera ko we yari afite agahinda kubera yuko ari na mwana yari afite icyama aya materaniro dutangiye akazasoza ufite agahinda katarako ufite abana ahubwo arako udafite uwo mwana kubera kuko ufite uwo mwana ari ufite ubugingo buhoraho akazasozanya agahinda uzi kuba udafite umwana uvandimwe uzi kwicara udafite umwana uyu mwana Samuel rero yakoraga uwiteka imbere ya Eli kandi muri iyo minsi ya Samuel na Eli muri icyo gihe ijambo ry'Imana ryarumva ryari rikomeye cyane muri icyo gihe kurikira wumve ijambo ry'Imana nuza kugira ngo ni ibitabo bitari biriho imizingo y'abahanuzi yari hari aba yumva ibitabo byari bihari Mose yari yaranditse ariko kubera iki iryo jambo ryari ingume niba rero ryari ingume icyo gihe Amose arongera ahanure ngo rizongera riba ingume abantu bave ku nyanja imwe bajya ku yindi barishake baribure Imana irahamagara muvandimwe kurikira wumve neza mu gihe ritaraba ingume Imana irahamagara kandi kuba Bibiliya ivuga ngo ryari ingume uko imizingo yari iriho niko no mu gitabo ubwo ndimo ndavuga muri Bibiliya ari n'abafite ibirenze Bibiliya ariko mu ngo zabo ubuhanuzi bushobora gusohora iryo jambo ari ingume kuri bo kandi bafite inyandiko inyandiko zari zihari byari ingume nakwerura ko ari kweruye ko ari kuri wo ariko reka mbabwire niba musoma Bibiliya neza mbese guhanura byari biriho ibi ngibi byari biriho mbese none kitari kiriho ni iki ni ukwerura muvandimwe ikitari kiriho muri iyo minsi kwari ukwerura muri iyo minsi ijambo ry'Imana ryari ingume
kandi guhanura nago kwari kweruye mu bantu ngo abantu bamenyeshwe ukuri k'ubutumwa bwiza uko kuri kwa nyako nk'uko buri. Pawulo amaze kubusobanukirwa neza mu Baroma igice cya mbere umurongo wa 16 aterega ubwo butumwa bwiza n'ibinkozi soni kubera yuko muri bwo muvandimwe harimo imbaraga ihesha uwizera wese gukira muri iryo jambo kubera icy'abantu badakomeye mu by'umwuka nuko ari nta jambo ry'Imana se rihari. Oya ago nuko ari nakuryerura rihari ngo rivugwe uko riri. Reka mbabwire yuko ijambo ry'Imana iyo rivuzwe nk'uko biriri hari ikintu kibaho. Umugabane uryanga uhita uboneka kandi n'umugabane uryemera ugahita uboneka. Kambabwire ibi ni ibice bibiri bihita biboneka. Murongo wa kabiri, icyo gihe Eli yari atangiye guhuma atakibona uyu ni umutambyi mukuru Eli. Umurongo wa gatatu, itara ry'Imana ryari ritarazima kandi Samweli yari aryamye mu rusengero rw'Uwiteka aho isanduku y'Imana yabaga. Uyu mwana Samweli wumva isanduku yari aryamye aho hantu urahaba, twe ni ikibazo gikomeye cyane. Umva nureba urusengero nka housing cyangwa se urusengero abantu bateraniramo, oya ahubwo wowe ureba ijambo ry'Imana niba neza neza uririmo. Iri jambo ry'Imana uririmo kibazo. Yohana igicaho cya 8:31 kugeza 32, Yesu yavuze ibisa n'ibi abwira abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Uzakumenya ute nakwerura guhari muvandimwe? Kibazo gikomeye cyane. Ariko Samweli we amaze kureba itara ry'Uwiteka nago rirazima, aragenda aryama mu rusengero iruhande rw'isanduku y'isezerano aherekeye isanduku y'Uwiteka bari haba. Muri iyo sanduku y'Uwiteka ngira ngo ibyabagamo murabizi hari ibihamya kandi ni ubwiza bw'Imana bwari buri mu cyumba cyahera cyane ngaho aho umwana Samweli yabagari. Icyumba cyahera cyahari ari igitereko gitabaza cyamurikiraga ubwo buturo bwera bwose butagiraga idirishya ahera cyane akaba ubwiza bw'Imana ubwabwo. Itara ry'Imana ubwabwo ryari tarazima Yerusalemu. Ku bikuta bya Yerusalemu hari hateretse amatabaza menshi cyane amurikira uwo murwa, ariko itara ry'Uwiteka ryari ritarazima. Reka bavandimwe dufatanye namwe gushima Imana ko nubwo haba hariho guterura ukuri nk'uko kuri, ariko ijambo ry'Imana ryo riracyahagaze. Kandi ubwo ijambo ry'Imana rigihagaze rero reba neza yuko ryahagaze neza mu bugingo bwawe, urebe neza niba ari itabaza rimurikira ubugingo bwawe rimurikira inzira zawe. Bibiliya iravuga ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye n'umucyo kandi umurikirisha inzira zanjye. Kandi Yohana 8:12 Yesu abwira abantu bari aha n'abariho mu gihe cye arababwira ati, nige mucyo w'isi, umurikira ntazigera agenda mu mwijima na hato. Ijambo ry'Uwiteka ni rirazima muvandimwe, kandi nta nubwo rizigera rizima igihe rizaba rikigomba kugira icyo rikora mu batuye isi. Ubwo rero ritarazima. Reka rero dushimire Imana yuko yohereje abamarayika bayo baterebeshwa amaso n'amaso y'abantu bakaba babararitse mukaza gukijyana n'iteraniro. Kandi iruhande rwawe hari marayika, ariko ntabwo ari gusa arimo aranandika uko uri butekereza iri jambo, uko uri bugende uryemera, uko uri bugende urihakana. Nyamuna wirinde ataza kwandika ikinyuranye n'ijambo ry'Imana. Reka nkubwire, marayika w'Imana wakurinze ukikurinze niwe wakubwiye ati, gwino gwino ku rubuga ukurikirane rino jambo ry'Imana. None ndashimira Imana yuko mwahageze, kandi ubwo mwahageze rero itara ry'Uwiteka rirazima. Kambabwire, reka mbabwire yuko itara ry'Uwiteka ryamurikaga. Mbese ryamurikaga ryari? Umurimo w'itara ni uwuhe? Ntabwo ari uko ryakora ku manywa, ahubwo rikunze gukora nijoro. Kubera yuko Eli yari amaze kuryama, yari yamaze kuryama kandi yari atakibona, ntiyari akibona neza. Samweli arimo arakora umurimo, arimo arakora Uwiteka imbere ya Eli. Kwerura ntabwo guhari kuzuye. Muvandimwe, umurongo wa kane,
maze Uwiteka ahamagara Samweli. Samweli ati karame. Samweli ati karame. Ahamagara Samweli, maze Samweli nawe aritaba. Ni gute umwana wavukiye mu muryango w'abasenga ushobora kwibaza iki kintu? Ni gute umwana wakorera Uwiteka imbere ya Eli? Ni gute umwana w'Uwiteka uba mu rusengero Imana yamuhamagara? Ese ubwo yamuhamagara ngo imuhe inshingano irute yari afite? Uyu murongo nuzajya ugeraho n'ikindi gihe uzajya umenya ko kuba umunyedini runaka bidasobanuye guhamagarwa. Guhamagarwa ntago aricyo bivuga. Yaba aricyo bivuga, ntago Imana iba yarahamagaye Samweli kubera ko yari ari mu rusengero n'ubundi, kandi yari afite inshingano zikomeye cyane. Kandi umurongo wa mbere yatubwiye ngo yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli. Umubare munini w'abantu benshi ndetse n'abantu bari gukurikirana aya matorero materaniro banyuzwe n'ubuzima bwo kwibera mu nsengero basengeramo, bawusha intego y'umuhamagaro w'Imana. Iyo bagize ibintu buzuza, reka mbabwire, bakabyuzuza bari muri izo nsengero barimo ndetse n'amaterero atandukanye, nta kindi bakora uretse kuvuga ngo dutegereje Mesiya kandi azaza, nyamara atarabahamagaye. Maze Uwiteka ahamagara Samweli ati karame. Samweli arirukanka. Umurongo wa gatanu, nyemerera wumve uyu murongo ku mwanya muzima. Samweli yari atararyama, itara ry'Uwiteka ryari ritarazima. Eli yari aryamye kandi atakibona Eli. Umva, Imana ihamagara Samweli. Samweli arihuta cyane ariko atajya aho Imana iri. Wumve neza amagambo, arirukanka maze asanga Eli ati nditabye kubera yuko umpamagaye. Mva muvandimwe, nyemerera wemeranwe na Bibiliya, ntago ari wowe wayanditse, nanjye nta ruhare nagize kugira ngo ibeho, ariko yandikiwe ubugingo bwanjye n'ubwawe kugira ngo ituyobore mu nzira y'iteka ryose. Mbese Samweli agiye he we yitabye katari wari umuhamagaye? Vandimwe, umve neza, byumve ku murongo mwiza. Ibyo biratubwira ngo Imana nivuga uzajya wumva Imana n'ukumva umuyobozi wawe n'ukumva umubwiriza. Oya, ni iki ijambo ry'Imana rivuga? Kurikira neza wumve ubutumwa bwiza, akuyobore neza. Nawe akeneye kwitaba ijwi ry'Imana ku ruhande rwe, akubwirize neza. Ni umuntu nawe kandi ukeneye guhamagarwa n'Imana. Kubera yuko muvandimwe, na Samweli yakoreraga Uwiteka kandi yari ataramenya ijwi ry'Imana, icyizere cy'uko wowe urizi ni ikihe? Muvandimwe, reka mbabwire icyo Eli yakoze. Yaramubwiye ati rero wa mwana we, sijya uguhamagaye, subira kuryama. Nuko Samweli asubira kuryama. Wari uzi ko iri jambo nugira amahirwe yo kuryakira, abo mu bana ukaryakira uko riri nk'uko ukuri kwaryo kuzuye. Reka nkubwire, abo mu bana bazakubwira ngo have, abo mugendana bazakubwira bati sigaho, ari abazakubwira bati ryama utarengera udakabya, subirayo, subira kuryama. Iri jambo Uwiteka arongera ahamagara Samweli bwa kabiri. Samweli arabaduka arongera asanga Eli ati nditabye kukumpamagaye. Iyo ni inshuro ya kabiri. Aramusubiza ati mwana wanjye singuhamagaye, subira kuryama. Ariko Samweli, umurongo wa karindwi, ariko Samweli yari ataramenya Uwiteka kandi yaramuhamagaraga. Kandi reka nkubwire, kandi yari atarahishurirwa ijambo ry'Uwiteka, nyamara kandi yari ari mu rusengero, kandi yabanaga n'umutambyi mukuru. Iyi mirimo yo mu itorero arayikora neza, ajya mu cyiciro bikagenda neza, ajya hano umva ayobora mifemu bikagenda neza. Nta kibazo afitanye n'umutambyi witwa Eli, nta mugabo w'Uwiteka yari arimo. Umuntu uryamye werekeye isanduku y'Uwiteka. Ariko naramenye Uwiteka, naramenye ijwi ry'Uwiteka. Nta nubwo imvugo y'Imana yari yayisobanukirwa mu bugingo bwe. Kugira Bibiliya ni kimwe, ndetse no kumva ikivuga biratandukanye. Muvandimwe, utishuka. Abaroma igitabo cya 10:17, Bibiliya yo iravuga ngo
reka ngubwire iravuga ati dore kwizera gweshwa n'ijambo ry'Imana kandi kwizera gweshwa n'ijambo ry'Imana nguko bibiri ivuga ukwizera kwawe niba kudafite urufatiro muri bibiliya uracyafite ikibazo kandi gikomeye cyane kandi imyaka yose umaze nago netereza ko ari wageraho uyimara mu rusengero na Samweli utaramenye uwiteka kandi utarayishurirwa ijambo ry'Imana. Ibyo ngibyo rero reka nkubwire biratubwira ngo umugabane munini w'abakristo ndetse n'abantu bavuga ko basenga Imana bakeneye kwemera badashidikanya neza kibyanditse ku murongo wa karindwi bibavugaho. Kandi reka mbabwire nimwumve mwenyine nanjye birimo birandura kubera yuko nanjye ndi umuntu ndi hano ndi mu murimo w'Imana nicaye ahangaha ndimo ndautambutsa ubutumwa kuri interineti ariko Samweli yari awurimo aryama mu rusengero aho Imana imuhamagariye ntago ariho yajyaga yawushaga intego akayoba. Umva nkubwire muvandimwe Imana amaze ikomeza kuba hafi ya Samweli kubera yuko yamukundaga ititaye ko yavukiye mu muryango wa Gikristo ititaye yuko ari mu rusengero ahubwo yitaye ko ubwonko bwe butarumva neza icyo Imana ivuga yugayo kurikira wumve kandi Samweli yari ataramenye Uwiteka kandi atarayishurirwa ijambo ry'Imana kurikira wumve neza Zaburi umurongo waho w'ijana na cumi n'icyenda ari amagambo akomeye cyane. Zaburi igice cy'ijana na cumi n'icyenda umurongo w'ijana na mirongo itatu hari amagambo akomeye cyane avuga ngo Zaburi ijana na cumi n'icyenda umurongo w'ijana na mirongo itatu haravuga ngo guhishurirwa amagambo yawe kuzana umucyo kandi kugahabaswa ubwenge. Muvandimwe wumva amagambo akomeye cyane guhishurirwa amagambo yawe kuzana umucyo kandi kugahabaswa ubwenge. Muvandimwe wumve neza mbese ijambo ry'Imana wari warisobanukirwa nk'uko rivuga aho nurifite imizingo n'ibitabo by'umwuka w'abantuzi ufite aho nunezezwa n'uko wabatijwe ukiri umwana ukavuga ngo nge narindi dini ndajyamo kuva nabera Samweli umva narindi dini yari yigeze ajyamo kuva yabaho ariko yari atarashijwe ijambo ry'Imana yari ataramenye Uwiteka. Kubw'ibyo rero nimba uyu nguyu wanditse muri bibiliya wavutse mu buryo butangaje atarazi Imana atarazi ibyo ngibyo icyizere ufite cy'uko wowe uzi Imana ni ikihe? Icyizere ufite cy'uko bisobanukiwe ni ikihe? Urusengero wowe ushaka kubona ruzamo rimwe mu cyumweru ariko Samweli we yarubagamo ariko kandi atanaryama mu rugo yaryamaga iruhande rw'isanduku y'Uwiteka ahahoraga umucyo w'Imana ari harimo ibyasezeranijwe ariko muri we itarya ritarazima akoresha amahirwe neza kugira ngo azasobanukirwe n'iryo jambo kuko ari ryo tabaza rimurikira ahacuza umwijima. Kurikira neza wumve imigani makumyabiri n'icyenda umurongo wa cumi n'umunani hari amagambo ahari umunyamigani ari ijambo yavuze iryo jambo ryo riravuga ngo iki makumyabiri n'icyenda umurongo wa cumi n'umunani arimo arunga mu ry'umunyezaburi aravuga ngo aho guhishurirwa kutari abantu bigira ibyigenge ariko reka mbabwire ukomeza amategeko wese abahirwa aho guhishurirwa iby'Imana kutari abantu bigira ibyigenge kurikira wumva amagambo ese iryo jambo turishurirwa binyuze hehe? Yohana cumi na gatandatu umurongo wa munani uwo mwuka nazo zatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka niwe mwarimu wacu niwe ubishura kandi ngo ufate iby'Imana akabwira ubishaka ntabwo Imana ihata. Oya, Imana yahamagaye Samweli niyo yahamagaye Adamu niyo kandi irimo irahamagara abantu muri iki gihe ngo baze bumve icyo Uwiteka avuga ariko ibyago tugira Imana yo yahamagaye Adamu Adamu we yumva nabi. Vandimwe Adamu ntabwo yumvise neza yari muzanye ikiganiro cy'agakiza atangira kuvuga ibyo atabashijwe murabyibuka neza ati numvise imirindi yawe ninyishwa n'uko nambaye ubusa maze ndishwa ndisha ninde muntu wakubwira wowe muntu uri muri isi wenyine wakubwiye ko wambaye ubusa abajwe ikibazo kiramunanira araceceka
ariko arangije ati sindekeraho ndavuga aho byaturutse ni wa mugore wa maye urumva neza wa mugore byagenze bite atumva ni yanzoka washiwe ni yanzoka waremye niyo yanzukashutse ndarya Imana irahamagara abantu bakumva ukundi kuntu kandi Imana ihamagara Samweli Samweli ati ngiye gushaka umuyobozi w'itorero ngiye gushaka ukuriye abantu mu by'umwuka numva na uhari cheka mwuka wera Imana yonyine niyo niwe uyobora abantu mukuri kose kandi ni utsinda umutima w'umuntu kuko gutsindwa ku muntu nago bijya bishoboka kandi niwe wemeza umuntu ibyo adashobora kwemera we niwe umubwira ko yari yo nzira akwiye gucamo ariko ijya gikwiye gisohoye Samweli ntabwo ariko byagumye haje kuba impinduka kandi impinduka zabaye muri Samweli ndazifuriza buri muntu wese umurongo wawo wa munani Uwiteka hamagara Samweli bwa gatatu wowe umagaze guhamagarwa inshuro zirenga zingahe muvandimwe amateraniro maze kujya amangana iki amateraniro maze kujyana kuri internet angana iki amateraniro wumvise mu byanditswe byera angana iki reka nkubwire Samweli muhamagara bwa gatatu imuhamagaye bwa gatatu abadukangira sanga Eli ati nditabye kukumbamagare ati maze Eli amenye ko ari uwite kuhamagara umwana maze abwira Samweli ati genda usubire kuryama niyongera kuguhamagara umusubize uti uwite kavuga kukumugara gwawe neza amatwi nuko Samweli ajya kuryama aho yarari maze Uwiteka araza ahagararaho aramuhamagara ubwa mbere ubwa kabiri Samweli ati yari yamaze gusobanukirwa umuhamagaro wari we nago byari nk'ubwa mbere muvandimwe aya materaniro ndakurarya cyane kugira ngo azasoze waramaze kumva itandukaniro ry'amajwi y'abantu ndetse n'ijwi ry'Imana maze ijwi ry'Uwiteka rigenga ubugingo bwawe rikuyobore mu kuri kose maze Uwiteka ntiyarekeraho kubera ko umugambi wari ugezweho subira ku murongo wa cyenda niko kubwira Samweli ati genda usubire kuryama niyongera kuguhamagara umusubizo uti Uwiteka avuga ku mugaragu wawe neza amatwi nuko Samweli asubira kuryama aho yari ari muvandimwe maze Uwiteka karaza ahagararaho aramuhamagara nk'ubwa mbere ati Samweli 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 ati mwubwiye umbwire mwumbwire kubera yuko umugaragu wawe neza amatwi uyu munsi muvandimwe niwumva ijwi ry'Imana niwinangira umutima hari je waryumva uyu munsi maze nuzongere kuryumva iyo buza gucya Samweli akitaba utamuhamagaye haru umva haru gijya amanywa atari kuri sobanukirwa kubera urusaku rw'ibyo yararimo ariko Imana imugenera igihe nk'uko yakigereye abari gukurikirana rino jambo ry'Imana reka twe kugora Imana ihamagara inshuro zirenga imwe ahubwo uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana niwinangire kandi byamaze kuvuga Imana irahamagara niwinangira umutima reka nkubwire muvandimwe abi Imana ihamagaye nagirekeraho irabababarira muvandimwe irabeza irabatunganya kandi iryo ni ijambo ribivuga ijambo ry'Imana nagarewe wenyine Imana yahamagaye Kaini mu gice cya kare gitangiriro Kaini mazaritaba Imana iramubaza iti murumuna wawe ari he muvandimwe sikuntu yashubije ngo nago mbizi kandi sindi umurinzi wa murumuna wanjye urashaka gusubiza utyo muvandimwe nago ngiye mwifuriza ko wasubiza utyo Uwiteka Imana kukira guhamagara kubwa inyungu y'agakiza kawe reka uyu mugoroba rero dushimire Uwiteka Imana ihamagara natwe dusubize nka Samweli duti Uwiteka vuga kuko umugaragu wawe neza ugutwi neza amatwi reka uyu munsi niwumva ijwi ryayo ukaba wahitamo kuryakira iryo jambo riragukereka Imana yakoreye Samweli Samweli byasoje abaye ikirenze icyo mama we yategerezaga muvandimwe kwikira neza kandi nawe ijya kuguhamagara ukitaba irashaka kuguha ubugingo buhoraho irashaka kuguha agakiza irashaka kuguha amahoro irashaka kuguha ibyiringiro utigeze ugira mu buzima bwawe ahubwo emera iyo Samweli yemeye maze wemera iryo jambo rireme iryo rishaka kurema mu bugingo bwawe nibyo nkwifurije nanjye ngo mbigire ibyanjye twese tugire uyu ijambo ry'Imana umuyobozi wacu n'umujyanama wacu muri uru rugendo mu izina rya Yesu amen kadushima Imana
Data twese Imana yacu uri Imana ihamagara izina ryawe rihabwa icyubahiro kandi nago urambirwa niyo twakumva nabi urakoze kubwo uyu munsi kubwo ibi bihe ugiye kuduhera ha uhamagara uturinde kuzaba mu barwanya ijambo ryawe kandi uturinde kuzita muntu wari wese uretse wowe kandi uzabidufashemo kuko turi abaswa reka utwigishe kuri ku ijambo ryawe kweruye kandi udamahirwe kuguhitamo bigishoboka mu izina rya Yesu amen Imana ibagire neza.